Ibihe byiza mwe mwese mudukurikiye muri aka kanya tubahaye ikaze kuri Connection TV umwanya tubagezaho ubusesenguzi bw'amakuru arimo aravugwa muri aka karere Rwanda ruherereyemo by'umwihariko turakubitira muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo turebere hamwe amakuru y'umutekano muri aka gace ka Kongo y'Iburasirazuba aho kuri ubu amakuru atangazwa ruko abarwanyi bo mu mutwe wa M23 bakomeje kwigarurira ibice bitandukanye ariko inkuru noneho isa nkaho navuga ishyushye kurusha izo zo kwigarurira ibice bitandukanye Nuko ahubwo FRDC yamaze gutangaza yuko bimwe mu bice M23 yari maze igihe yigaruriye byamaze kugarurwa mu maboko ya FRDC ariko kuba babitangaje ntabwo byahise birangira gutyo igisa no guterana amagambo cyangwa se intambara y'amagambo ku mbuga nkoranyambaga kirakomeje kuko na M23 nayo ubwayo yongeye gutangaza yuko ibyavuzwe na FRDC ari ibinyoma ukuri kuri hagati y'ibi bitangazwa uko ari bitatu n'ukuhe uko niko tugiye kuganiraho turebere hamwe amakuru ava kuri tele uko ibintu byifashe muri studio ndi kumwe na Placide ngira inshuti Placide ngira inshuti nguteye iteka ndetse ngo hayikaze kuri Connection TV nange nguteye iteka kandi nishimiye kongera kugaruka kuri Connection TV n'abadukurikiye kuri Connection TV mwese ndabasuhuje hari haciye iminsi byo tutaganira yashize iminsi twaraburanye ariko ni ibihe reka noneho twinjire mu makuru nyicaza muri iyi ndege ya se turahera mu ndege ya 23 cyaduhere muri FARDC reka duhere muri FARDC nibyo koko reka aya makuru yacu turahere mu ndege nkuko bivuga koko ariko turahere mu ndege ya FARDC kuko impamvu vuze ko ari indege ya FARDC nuko ari bitero by'indege ndetse ngo banakoresha isuko mu mirwano yabaye mu gitondo cyo kuri uyu wa mbere imirwano atangiye mu rukerera saa 8 iminota 16 ahitwa Kanyangohe angaha ni muri territoire ya Masisi imirwano yari meze nabi ahangaha kandi hakaba nyine ngo ingoma inyishyamba za 23 zari zimaze iminsi zarahigaruriye ngo zaje kwirukanwa bitewe n'ibyo bitero bikomeye byo mu kirere byakoreshwa indege za Skoyi umusozi wa Kanyangohe rero ngo M23 niho yari ifite ibirindiro ndetse baza no kubirukana muri ibyo birindiro byazo ndavuga izinyeshyamba barazirukankana niko ikinyamakuru kibugamiye ku ruhande rwa rwahakurika Kinshasa kitwa Tazama RDC Info niko kibivuga hanyuma akavuga ko imirwano nyine yakomeje kuba ndetse kugeza isaa 3 n'umunota umwe ku isaha y'imweso ubwo isaa 3 n'umunota umwe ngiranga amasaha menshi tuba tuyahuje ikigali mu Rwanda ni Bujumbura mu Burundi ndetse ni Goma muri Nord Kivu bakavuga ko imweso naho ngiye kuba ibitero bikomeye cyane ariko by'umwihariko ngo ahangaha imweso izinyeshyamba za 23 ngo zitangiye kongera kwisuganya kugira ngo zongereze kuri contre-attaque zisubire ahangaha Kanyangohe bari bazirukanye kuri uyu musozi hanyuma kugira ngo bongere noneho bigarurire ibyo bice ngari ngo indege za Sukoyi 25 ngo zongezera abafrapa ngo vancore frappe hanyuma bavuga ko nyine ahimweso ngo banatakaje ahantu hanini ndavuga ibivugwa na n'uruhande rwa Kinshasa ndetse kandi bavuga ko amakuru bahabwa n'abantu batandukanye bari muri ibyo bice bavuze ko ngo abantu 128 ngo bahaguye ndetse abantu 18 barakomereka bikomeye ibi ngibi bikaba ngo byemejwe n'abategetsi batandukanye bari ku bitaro aho ngaho nyine habere iyo mirwano hanyuma rero ngo saa 9:24 ngo kwa mu rukerera amakamyo 2 ya fuso ngo yaratwaye ingabo za M23 ngo zaje zitaze yashinga ibirindiro zishinga ibirindiro yitwa Busumba na Muhongozi werekeze mweso kugira ngo bongere bari kipere aho hantu batakaje cyangwa se ngo banatware imirambo y'inyeshyamba za 23 zahaguye bavuze ko ari abantu 120 barenga 120 ngo babajyana ahitwa ibwiza ikindi kandi ngo nuko nyine nanone kandi hakiri mu gitondo kare saa 3:06 ngo inyeshyamba za 23 ngo zagiye ngo zifungirana mu mazu y'abasivile ngo kugira ngo nyine bakomeze biyambike wa mwambaro ibi ngibi ni ibivugwa ku Rwanda rwa Kinshasa patience wenda tutarajya kubivugwa na M23 ibi ngibi urevuga hiki ibi nkuko warumaze kubigarukaho nyine nibitangazwa n'uruhande rubogamiye kuri FRDC cyangwa se Republika ya Demokarasi ya Kongo ni kigaragaza yuko urugamba byo rurimo ruraba pe byo ntago tubishidikanyaho intambara irimo iraba ndetse n'uburyo nkuko warumaze kubivuga byo nkurikije
ibyo bitangazwa n'uruhande rwa FRDC ubwo ni Republika na Demokarasi ya Kongo n'abayishyigikiye bose ikigaragara nuko urugamba mu byukuri rurakomeye ruri handi bavanga ingamba z'imishimituku ingamba zirakomeye haba bo ba M23 bari kuvuga ngo bahunga ngo bakaje kwisha mu ngo z'abaturage haba iyo mirasire y'indege icyo mbona cyo ubwo nubwo arumwe wena ngo sitenje ku byavuzwe na M23 ariko ndabihuza reka mbihuze magace kuko hari ibyo nabonye kanyuka yatangaje avuga yuko bombardement nubundi zabayeho ahantu hatuwe n'abantu cyane akavuga yuko habayeho kurasa Dinmanuel Avegre nubundi ibyo bigeta nubundi biza bigeta bihura n'ibyo bitangazwa nabo ngabo ku ruhande rwa FRDC bigaragara ko nubwo M23 yo itadutangarije ingaruka z'ibyabaye mu kuraswa habayeho kuraswa birashoboka yuko rero ndamutse mbirebeye mu ishusho y'abaye M23 nahita mvuga yuko ibi batangaje niba hatarimo gukabya nkuko bamwe mu bavugira M23 babigaragaje bavuga yuko barimo kubeshya bigaragara yuko umusaruro w'urugamba bagabye uno munsi wagaragaye koko abantu ijana ngo nabangahe ijana na makumyabiri nabonye banditse ngo ijana na makumyabiri barenga ariko wa mugani wenda misengaruka kucyo ku Rwanda rwa M23 batangaje niro banatangaje aya makuru mbere binyuze mu muvugizi wa M23 mu bya politique ari we bwana Lawrence Kanyuka we yavuze ko ingabo ziri kumwe na FRDC ni force coalition niko akunze kuzita za regime ya Kinshasa cyangwa se z'ubutegetsi bwa Kinshasa ziyobowe na FRDC harimo SADC SADC igizwe n'abasirikare bo muri Afrika y'Epfo igizwe n'abasirikare bo mu Burundi igizwe n'abasirikare muri Tanzania nako ndetse n'abasirikare bo muri Malawi hanyuma hakazaho ingabo za leta y'u Burundi ndetse hakazaho n'ingabo za mercenaires ndetse n'ingabo za milice zirimo za FDLR mayimaye nyatura n'izindi aba bose rero ni force coalize de regime de Kinshasa bakavuga ko nyine ngo ibitero batangiye kubigaba kubirindiro cyangwa se ku Rwanda ngo akunze kubyita ngo ni zone d'ensemble peuple ituwe n'abantu benshi ubwo niko bivuga mu kinyarwanda ndinyure mu ritangazo cyangwa se inyandiko aravuga ngo kuva mu masaha y'umugoroba yo ku munsi wejo zone cyangwa se bice bituwemo n'abantu benshi mu gace ka Mweso ahantu onyine hatuye abaturage benshi ngo habayeho kuraswa mu buryo budasanzwe bakaraswa n'icyo wavugaga nyine yita force coalize du régime cyangwa se n'ubutegetsi nyine ngo bwa Kinshasa akabavuga mu mazina ya FRDC FDLR mercenaires milice ubwo ni baba milice nyine nko ari bavuzeho na force de défense nationale du Burundi izo ni ingabo z'u Burundi hanyuma ni ingabo za SADC akavuga yuko bakoresheje icyo bita artillerie lourde nukuvuga ngo kurasa ibitwaro biremereye bagakoresha na drone bagakoresha indege ndetse n'ibifaru by'intambara intambara ko ya ni muri Vietnam urukuvuga ngo ndebye se ndeba ibikoresho bari gukoresha ibyo artillery lourde ubwo nukohereza imizinga le drone ubwo se ndeba mu kirere ukuntu ziri kunyurana mu bwo ngo rezavio izo ndege le char de combat ibi bifaru ne ukurikije rero ubu buryo yatangajemo ko habayeho kurasa ukagaragaza uburyo ukabona ibingibi yatangaje muri aya masaha n'umundi bishyira mu masaha y'umugoroba aba nabo bakaza gutangaza yuko mu rukerera urumva byahere ni mugoroba biraze bigera mu rukerera yabona nkunganiye urabona ko yabitagarira saa yine za mu gitondo ariko avuga ngo depuis hier soir yego kuva mu ijoro ry'ejo hashize bivuga ngo rero iyi mirwano ishobora kuba yaramaze umwanya ikagera mu gihe kingana gutyo kugeza ubwo nabo ku ruhande rwa FRDC baza gutangaza yuko batsinsimuye umwanzi wabo ku rwego rungana gutyo ubwo igisigaye ahubwo turuze turebe niba M23 nayo hari iki bivugaho yego wenda iki ngiki wari ukomoje uvuga ati urabona ari ugatebye uvuga uti urabona nk'intambara muri Vietnam byo uvuga kuko birumvikana kuko niba urugamba ruri kuberamo ibikorwa nk'ibi ngibi aho bari gukoresha ibitwaro biremereye birasa kure harimo indege zitagira abapilote harimo n'indege zisanzwe nka zira za Sukhoi z'intambara z'impigi z'intambara harimo na Charles de Kumba bya bimodoka nyine kaboreye mu kurwana by'ibifaru urumva ni urugamba rusa nkaho rwatangiye guhindura isura patience aha ngaha ikintu bita binyereka ko kuva ejo nibwo barwanaga ngira ngo M23 yahinduye imirwanire isa nkaho nyine iza igana imbere n'ubu tuvuga ni imirwanire cyakomeje ntabwo turumva impande zombi zashyize agapira hasi cyangwa se zashyize intwaro hasi ikiro cyo nuko nyine dukurikije
analyses zanje uzigani ahantu ziganisha kuri ibi bitwaro kanyuka yatangaje nuko intambara ishobora kuba yindi sura kuko urabizi patience ubwo eventro batangira kwirasaho bikomeye mu giye batangira gukoresha za drone harabavuze ko FRDC ubusanzwe tarifite zimbaraga ko yabuzibonye nyuma yuko ingabo za SADC zazimaze kwagera urabizi kubishe abasirikare bakomeye babiri muri M23 nyuma y'imyaka ibiri barwana tutarumva umunsi numwe izindare za sarambwe batarazi kora mu jisho ejo bundi rero nyuma y'ibyumweru bibiri biherutse bazi kuze mu jisho kuko nibyo barasa bamwe muri bo babiri bakomeye ndetse abo babiri byanatumye eventure itangaza ko igiye gutanga isomo ku butegetsi bwa Kinshasa ngira ngo rero iri somo niryo ndi kubona disa nkaho nyine ryatangiye kuko bakoze nyine contre-attack baraza bafata ibice byinshi ibice baracyabifata warabyumvishe ko bafashe noneho bazengurutse umujyi wa Goma kugeza umugwa w'amakuru avuga ko ibyo wenda ntarajya muri analyse ziri profond nuko ibyatangajwe na Tazama byaje kwamaganwa ni nurundi rubuga rwitwa Goma 24 n'urubuga narwo rwandika ku Rwanda rwa 23 urumva ni kwa gutana amagambo hagati ya Kinshasa ndetse na M23 aba Goma 24 no bese basubiza Tazama ndetse bavuga ko ibyatangajwe na Tazama ari bihuha kuko ngaho ngaba bavuga ngo babambuye uwo musozi n'utwo duce kunaho bihuriye n'ukuri ngintare za sarambwe ngo kiraza ziracyakomeza azavansa zijya imbere urumva rero iyo mpamvu n'abadukurikira bagomba kubaransa ibitwe tugerageza kuvuga amakuru yo ku mpande zombi hanyuma rero tugarutse ku ruhande rwa Ventura n'icyo nagira ngo numvikanishe nuko isa nkaho iri gukora a contre-attack yegera imbere kuko nyuma yuko nyine bakomeje nyuma yuko barashweho na za drone ku buryo bukomeye bakashegeshwa nabo bakoze avance biga imitwe yo kuza bagana imbere n'ayo mpamvu bazengurutse umujyi wa Goma kuva mu minsi ibiri ishize kuko ubu ngubu tunkubwira amakuru nuko umuhanda uhoza Kivu yepfo ndetse na Kivu ya ruguru banyuze ahitwa Minova ndetse n'ahitwa Shasha ahose yarafunze hari maboko y'M23 nuko ngo imihanda iracyafunze kugeza uyu munsi igemurira Goma ndetse nawoze numva abaturage bigoma bari kwijujuta bavuga bati ibyo ntago tushaka kubyemera dore ahaturukaga ibyo kurya ahaturukaga inyama zo kwirira ahaturukaga ibikomoka ku matungo ndetse harimo n'amata n'ibindi bitandukanye dore imihanda yafunzwe kuko bura imasisi no muri Kivu ya Majyepfo ndetse na Rucuru nibo bagiye muri Goma Goma nk'umujyi nyine udahinga ndetse utanorora badependinga muri ibyo bice bya Masisi Rucuru ndetse na Sud Kivu aho ngaza Minova by'umwihariko uyu mujyi wa Sake niwe wagemuriraga bikomeye kuko nta kagiga tugakunze kuba karimo ibiribwa bitandukanye bikomoka ku buhinzi ndetse n'ubworozi ubu rero nawe numva abaturage biguma batangiye kwijujuta bavuga bati se ibintu president yadusezeranyije avuga ko nayumva gasaso kamwe kageze Goma azahita akora geste ubungibi aho ngaho ntiyatubeshye ngira ngo nibyo bakomeje kwijujuta patience ariko nabo bakunda byacitse ye ubwo barumva guhagarara hariya umuntu akarasari ibyo bintu byabagirira umumaro barijujuta nibyo ejo ngo ndanahoze numva uyu muvugizi mushya wa M23 wasimbuye uyu bwana munyamakuru arya yitwa nde kandi ziyose munyarugero yasimbuwe na Oscar Barinda ehe Oscar Barinda nahoze mwumva ari kuvuga abanyamakuru n'ubundi bamubaza batari ko tubona uburyo bw'imirwanire bwanyu busa nkaho bwahindutse ntago yakoze ikiri yayindi yo kurinda abaturage muri kugenda mufata uduce twinshi mwaba mufite gahunda noneho yo gufata igihugu cyose ahubwo uzi ko yabyeruye akavuga ati ahubwo ahantu hose badukenera turajyayo habe za Kinshasa habe hose turajyayo ati kandi ibikoresho dufite biratugezayo nta kibazo ni uyu mugabo uri kuvugira 23 numvise avuga ibintu mu mazina yabyo nta bya bintu byo kuvuga isasu ngo ryitumuriro arabivuga mu mazina yabyo ati turashaka kurwana tukagerayo kure ahashoboka ntago gahunda rukurinda ibice twafashe byonyine bamubaza ikintu numvise gikomeye cyane anacyo nahise gituma no njya gutekereza ku ngabo za FRDC nabo bafatanyije havuga batese ko mufite ubwo bushobozi muvango mufite intwaro zihambaye zo kuba mwagenda mukagira na Kinshasa mu Rwanda mukahafata ubundi wababaza ikibazo kivuga ngo izo ntwaro mu rwanisha izo ntwaro muhanurisha drone izo ntwaro mukoresha muri ubwo buryo muzikuraye ko muvuga ko nagihugu na kimwe kibafasha arangije abanza kubita gatwenge atirega abantu turwara nabo bafite intwaro zikomeye ati buri Republika ya Demokarasi ya Kongo ifite intwaro n'izindi z'ubusa tibafite intwaro icyo badafite ni ukuzikoresha ati twebwe duke dufite rero turadukoresha tukaba kubita ikitwa urufaye
iyo bakubise urufa yabakiruka imbunda barazisiga tugahita tuzifata muzo bafite harimo izi hano ba drone zabo muzo bafite harimo izi rasakure izo zose twarazibambuye ati tuzakomeza tugende tuzibambura paka no mu gituho bambuye urumva atarashubije mu buryo bwa gisirikare yego arahuranya uyu nguyu bamwita Oscar Barinda nanjye ubwanje twaravuganye wenda mpereye kuri kumushinga bafite yo gufata Goma naramaje nise Goma murayifata arambira ati turayifata nakabuza ati ahubwo se ikikubwira ko tutayifite ni iki ndamubwira nti nta musirikare wa M23 ndi kubona Goma arambira ati kuba nta basirikare bacu bari yo ntibivuze ko tutayifite ati Goma turayifite ahubwo wende icyo nkamwe w'abasivili mwamutegereje n'ukumva ko twayifashe ku mugaragaro twageze ku kibuga cy'indege atari ko ni nkaho tuyifite ati kandi tuzanayifata mu bibone nyine nkamwe abasivili mubone ko twayifashe icya kabiri namubajije abanze n'umuyimara kwifata bizagenda bite ati mu gihe cyose cisekende atazemere atazaba ataremera ibiganiro tuzagenda tunamusange ni Kinshasa tumukure ku butegetsi aveho agende hanyuma tumwereke uko turi ntare za sarambwe ibingibi ni byavuzwe na Oscar Barinda umuvugizi wungirije mu bya politique umutwe w'inyeshyamba wa 23 akavuga ko we icyo bagamije ari ukutanga ubwisanzure ndetse no kubohora Congo akava ku butegetsi bwa Kinshasa yubona na Tshisekedi ngatawubonamo igisubizo cyane cyane ko ngo banze ibiganiro kuko patience dugarutse mu mateka ibyo byo gufata imiji minini nka Goma ni ibintu eventuri kunze gukoresha nka strategy zo kugira ngo yemererwe ibiganda n'ubutegetsi kuko na 2012 niko babigenjeje bafata umuji wa Goma icyo giye Kabila yemeye ibiganiro amaze kwemera ibiganiro bibangombwa yuko basinyana amasezerano mu buryo bwihariye ariko aya masaha nago kabirageze ayemera kuyashyira mu bikorwa hanyuma ikindi wenda Oscar Barinda avuga kubijyanye n'icyo cyo kubambura intwaro bura patience nibyo imitwe yose y'inyeshyamba ntago yemere kugura intwaro icyo kintu arukize ntago yemere kugura intwaro ikintu ikora ahubwo iraziba kuziba iziba abo bahanganye nuko inyeshyamba zibaho burya nanyeshyamba ushaka kujya ku isoko buriya inyeshyamba ntabwo nkuko Republika ya Demokarasi ya Kongo yatumije drone mu Bushinwa ntabwo bafite ubwo bushobozi bakorana n'ubushinwa bukabaha drone bakikubitira umwanzi ibyo ngibyo bikora mu buryo butemewe urumva ibintu byose byo ku isi buriya habamo ikintu cyitwa black market cyangwa se diru nyine ziba ziri mu mwijima ariko babyita mu ndimi z'ubukungu ibyo byo birashoboka ko wenda bazibona habayo nyine zo cooperation z'ibyo bihugu bikomeye kuko binavugwa ko nubundi iyi mitwe y'inyeshyamba yose iterwa inkunga n'ibihugu bikomeye ibihugu biri puissant ari ibingibi bikora intwaro biba bikeneye amabuye y'agaciro ariko tugarutse kuri Ventura yo ikunze kuvuga ko yambura intwaro FRDC ni kigaye cya leta ya Kongo kuko ari n'umusesenguzi duheruka kuganira ngeze kumbwira ngo ngora FRDC igira ubwoba ntago ijya kuri battlefield buriya battlefield muri urugamba ngo urugamba nyine rwo ku butaka infantry ngo urugamba ngo rikurwana n'abarundi nibo bari imbere ndetse na wazarendo barimo za FDLR atari kubundi FRDC ya nyayo bakoresha ibisasu birasakure ibibombe birasakure ndetse kana za Sadek nayo ngirasira kuri bo barasira mu ntambwe 18 barasira mu ntambwe 18 niko umuvugizi wa Ventura nyibwiriye yarambwiye ati bara FRDC biri kure irasira kure Sadek abanyafrika yepfo barasira kure abanyatanzania barasira kure abantu bazi imbere kuri field ngo ni abarundi nayo mpamvu ngo abenshi ngo banahaguye ibyo ngibyo rero ni ibintu nyine bisobanurwa mu buryo butandukanye kuko tugarutse ku ntwaro Tshisekedi afite ubundi bavuga ko mu mwaka ushize Tshisekedi yashoye amamiliyoni n'amamiliyoni mu kugura intwaro izi drone zaramuhenze ndetse kandi n'izi zasukwe zaramuhenze ndetse n'izindi ntwaro zikoreshwa n'aba special force urabaza abantu bitwa ba Lesibu bamwe ba bihunyira ni special force ya Congo ibihunyira rero byo none ibihunyira ngo ibikoresho bafite birenze ukwemera ngira ngo nari ndi kureba irahira rya president Tshisekedi Tshilombo ikinshasa nabonye ikintu lezibu cyangwa se bihunyira byari byipakinze byari byikokiza akavuga nti aba bantu barakaze ariko nyine ngo buri lezibu bafite n'amafizeri areba nijoro urabizi ko M23 bagitangira kurwana mu bihe bishize bahuye n'ibibazo bikomeye aho lezibu cyangwa se bihunyira byagiye bibatega zambushi byagiye bivugwa ndetse n'abasirikare Ventura ngo bakagwa ari benshi muri izo ambushi ubwo rero Tshisekedi kuba afite intwaro ziremereye akaba afite n'abasirikare wenda bazita ku rugamba bakirukanka ibyo nta muntu wabihakana kuko byagiye binagaragara hari amafoto amwe n'amwe twagiye tubona Ventura ashyize ahagaragara
bigaragaza intwaro zigezweho z'aba special force abo twita lesibo intwaro ubona zigezweho z'ikinyejana buri nyeshyamba zabazizweho kugira utuntu tw'utubunda twa AK-47 tuciriritse nyine tutari intwaro za ba mudahusha zera za mudahusha urazizi patience za snipers amwe barasisasura imwe n'igikorwa bibereye kure zera za AK-47 akenshi muri zikora abantu bari mu rugamba n'ubundi bari kurebana hafi aha ngaha gutya abantu bakagira sinzi wenda bingi bindi arahanga twaba tubikoroza inge ariko hari rindi tangazo nabonye ntabwo ndaryinjiramo neza ngo ndebe tangazo ngo ryaturutse muri ambasade ya Amerika muri Republika ya Demokarasi ya Kongo cyane naribonye Amerika yongeye kugira ikivuga Amerika ntigibura kugira ikivuga mu bihe by'umutekano muke mu bice bitandukanye by'isi bagakomoza bongeye gusaba yuko ibihugu birebwa n'ibibazo biri muri kano gace ko muri Kongo y'Iburasirazuba byagira icyo bikora kuko babona yuko niba ibi bihugu bitagize icyo bikora umutekano utazagaruka kandi rega niyo yayoreka babivuge kuko niba umva inyeshyamba za 2023 bwazo zijya hariya ariko uzikumva umwadiversaire wawe agira akavuga ati njyewe intwara hano nzikura kuri uriya mwanzi wanjye arangaburira intwaro hanyuma agafata ibice kuko akakwereka yuko afite imbaraga yamara gufata ibyo bice ukumva mu gitondo habaye imirwano bikarangira hari ibindi bice byongeye kwigarurirwa akagaba intambara y'uburyo bubiri buri 2023 yagabye intambara y'uburyo bubiri intambara ya mbere niyo hari kuri tere ariko iyi ntambara iri online nayo ni intambara buri ikomeye irimo amasasu aremereye irimo bombardement ziremereye cyane kuko haraba sore njya mbona bandika kuri Twitter n'abakobwa abandi karabazi ku Rwanda rugamba kweri ibyo bibona uburyo barwana umuhenererezo w'intambara ya online online ni wundi ni propaganda ndetse na disinformation nibyo bikunze kwifashishwa mu rugamba ku mpande zose ubundi even turakira nago yari bizi ndavuga kera muri za 2012 ariko muri intambara yongeye kubura ejo bundi 2021 yaje izi iyo ntwaro itangaza makuru ko cyane cyane kuri social media kare ikintu kingenze hanyuma wenda ngarutse kuri iryo tangazo rya leta z'umwe za Amerika na uzi ndisoma mu binyamakuru byo muri hakurya muri Congo ntago nabashije ku verify neza muri source y'officiel mu butegetsi bwa leta z'umwe za Amerika ariko ntago byambuza kugira icyo ndivugaho bitewe n'ibyo nasomye ku binyamakuru byo muri Congo nka actualité Congo banditse ko leta z'umwe za Amerika ngo zasabye Rwanda ngo kureka gukomeza gutera inkunga umutwe w'inyeshyamba ya 2023 uretse no gukura abasirikare barwo ku butaka bwa Congo ibi ngibi ni byatangajwe n'ibyo binyamakuru byo hakurya muri Congo ngo binyuze ngo muri ambasade cyangwa se binyuze ngo muri Amerika ariko ibyo ngibyo n'ubundi ni bya bindi byakomeje kugenda bivugwa abanyekongo ziko bashinja Rwanda gutera inkunga umutwe w'inyeshyamba ya 2023 ibirego Rwanda rwakunze guhakana rwivuye inyuma rukavuga ko ahubwo ibibirego nta shingiro bifite ahubwo bagomba kureba ikibazo nyamukuru gituruka kuko ngo FDR niyo yateje ibibazo kuko FDR mu gusobanura ikibazo cyayo abenshi bavuga ko FDR buri nyuma yuko 94 mu Rwanda haba genocide yakorewe abatutsi aba FDR nibo bahunze bajya hakurya bafite intwaro bahoze bitwa XFAR baza gukora umutwe bayita FDR FDR rero abenshi murongo bafite ideology yo kwanga abatutsi nibo bagiye nyine bateza umutekano muke mu babanye Kongo b'imasisi na za rucuru baba teza umutekano muke barabaho nyine babagirira nabi bakuri kurugo biri violent bakura violence barahunga aba banyamasisi rero nyine mu guhunga harimo abari mu Rwanda abari muri Uganda nyine bagiye bari hirya no hino mu nkambi z'impunzi bakavuga nyine ko bahunze nyine iyo mitwe yitwaje intwaro irimo FDL ifite ideology yo kwanga abatutsi abangaba rero nebo nyine na eventura yaje gusa nkaho irwana irivuga iti twe turarwanda uburenganzira bw'aba baturage babujijwe uburenganzira bw'ubutaka gakondo ubwo rero urwanda iyo rusobanura ikibazo uravuga ati mwebwe ko muvuga eventura kuki mutavuga FDLR ikindi nanone kandi urwanda ruvuga nuko akenshi mu bategetsi b'urwanda bakunze kuvuga ko Tshisekedi ubwe arugomba gukemura ikibazo cya eventura kuko n'abanyekongo bene wabo bagomba kwicarana ku meza amwe bakagira ibyo bumvikana hanyuma ibyo Amerika yo ivuga ntabwo nabijyamo cyane kuko iyo nkuru nayisomaga nyine ku kinyamakuru cyo hakurya niyo mpamvu naririnze kugira ngo wenda ryo tuganiraho cyane
ariko wenda muganiro byacu bitaha nabwo umuntu azayisesengura da turaza kuyikurikirana tuze kureba ikivamo kuko niba wumva batangaza yuko ambasade ya Amerika yasabye ubundi kuyikubita bavuga yuko yasabye imitwe yose itwaje intwaro iri muri Kongo y'Iburasirazuba gushyira intwaro hasi by'umwihariko M23 bagera kuri M23 bagashinga umwotso kubo abanyekongo bashinja karibo bafasha uwo mutwe aribo igihugu cy'u Rwanda hanyuma bakavuga bati kuba bafasha M23 nta kindi byamara usibye guhungabanya umutekano muri Kongo y'Iburasirazuba no muri Kivu y'Amajyaruguru by'umwihariko bagasaba yuko ibyo byahagarara icyo dufite gukora no kureba nibi byavuzwe byanze bikunze na guverinoma y'u Rwanda igomba kugiraho reaction tukareba aho tubihuriza kuko niyi leta z'umwe za Amerika nayo iri gusaba ibi ngibi hari zimwe muri reports zigenda zigihagaragara cyangwa se bimwe mu bitangazwa n'ibitangaza makuru nabo bayitunga agatoki ibyo byose iyi triangle ifite guhura tukagirebaho tukayikoraho nk'ikiganiro cyihariye ku giti cyacyo tukagisasanura mu buryo utari ukugikoza hino kinini mitwe yazo yego patience niba nta kindi wakongeraho twasoreza ngaha yereka dushira kadoma hangaha rimwe dushimira abantu mwese mwa mudukurikiye twongere tubasabe gukora subscribe aho biri byasabiwe gukorerwa nyina subscribe ara hasi tubashimira kandi aho mutugejeje n'ukuri ku Imana mutugejeje heza aho turi turashima iyo ndebye placide ku maso buryo abaseka mbona ari mwe bikesha nange uburyo mafite akanyamuneza ku maso ni mwe mbikesha n'ukuri ubufatanye bwacu mu bushyigikire mpaka ndabashimiye ku ruhande rwanjye nanye ndabashimiye cyane ibyo uvuga ko nibyo abadukurikira yaba ari abaje akakanya ndabasaba gukora subscribe hagana hasi abasanzwe badukurikira rero mwebwe muri abantu bagaciro muri intwari zikomeye ndabashimira cyane ko patience yarabivuze mukomeze mushyigikire ubufatanye bwacu ndetse kandi munakomeze mudatire inkunga kugira ngo amakuru n'ibiganiro nk'ibi ngibi bijye bagera ku gihe ubwo ndabasaba gukora subscribe nanone hanyuma kandi mukore commentaire hagana hasi mwandike comment muri section ya commentaire mushyiremo ibitekerezo ndetse kandi munashe sharinge amakuru n'ibiganiro nk'ibi ngibi bigere kuri benshi naho ubutaha.